abasuhuje inshuti bavandimwe mu kuri kureye videwo bavandimwe bakongomani dusangiye igihugu dusangiye amaraso dusangiye akabisi n'agahiye uyu munsi nagize ngo mbasabe tuganire ku kintu kimwe cyitwa gukunda igihugu gukunda igihugu kwitwa umwene gihugu w'igihugu runaka si amazina kwitwa umwene gihugu w'igihugu runaka nuko icyo gihugu cyaba cyarakubyaye nuko icyo gihugu waba ugifitemo inkomoko nuko icyo gihugu waba ugikunda birababaje kumva umuntu yitwa umwene gihugu runaka ariko ugasanga kurya kwitwa mwene gihugu runaka ubwe atabigaragaza bigasa nkaho bimuteye ipfunwe nyamara umubyeyi wawe uko yamera kose yaba ik'imuga yaba umusazi yaba umupfapfa yaba ibiki uko yaba ameze kose ntagira ikimusimbura cyangwa umusimbura aguma akaba umubyeyi wawe kubera ikindi kuvugira ijambo hari bagenzi bacu bamwe b’abanyekongo mujye mwibuka neza ko kongo dufite amoko arenga magana ane mu gihugu kandi mwibuke ko na buri ubwoko bufite umuco wabwo wihariye ariko twese tukaba abanyekongo kandi iyo mico itandukanye n'amoko atandukanye byakatubereye ubukungu ubukire ariko ikibabaza ni uko dushingira ku moko yacu bamwe na bamwe kugira ngo dushake amaramuko bijya bimbabaza cyane iyo mbona bene wacu bamwe na bamwe bavangura abandi kubera ururimi bavuga kubera ubwoko bwabo runaka birambabaza cyane cyane yuko nta muntu uri mu bwoko bwiza busumba cyangwa buruta ubundi buri muntu ntabanze yemere undi buri muntu ntabanza akunde mugenzi we nkuko yikunze ariko byose twabanje gukunda igihugu twabanje gukunda igihugu mbere yuko mba umushinj umunyekongo mbere yuko uba umututsi wa kongo uri umunyekongo mbere yuko uba umuhutu wa kongo uri umunyekongo mbere yuko uba umundande mbere y'ukuba umuruba mbere y'ukuba rokerere mbere y'ukuba umukongo mbere y'ukuba umuruba mbere y'ukuba umutabwa mbere y'ukuba umubembe umufuriro umuvira cyangwa se umuhavu uri umunyekongo ni cya mbere cy'ingenzi icya kabiri nshaka kuvugaho nyamara hari rimwe na rimwe tujya tugira uruhare mu byo abantu badukorera cyangwa mu buryo badufatamo bijya bitera agahinda iyo ubona umuntu yiyita ko ari umunyekongo ariko adashobora kwicara na rimwe avuga kongo neza ariho asebya kongo ariho avuga kongo nabi wamusange ejo ahandi ugasanga u rwanda ni rwari kogeza u rwanda ni rwari gushyira imbere muvandimwe niyo waba uri ikigo ginti wabura kubyibazaho nawe ni gute wavuga ngo uri umunyekongo uvuga ikinyarwanda aho guharanira indangagaciro z'igihugu cyawe kugihesha agaciro kugikundisha abandi bantu kukivuga neza aho ugiye ahubwo ukaba ari uwa mbere kukivuga nabi kugisebya kugitukisha ahubwo ukaba ariho ubaho gusa wogeza u rwanda none waba undi munyekongo ukumva wiyita umunyekongo ukabaho kongo wogeza u rwanda uragira ngo wakwita iki akwita umuki warangiza ati banyise umunyarwanda bo ofete kukwita umunyarwanda byo nta n'igitutsi kirimo kuko ubu umunyarwanda ntabwo byari bya biga itutsi umunyarwanda ni umuntu umunyarwanda ntabwo ari igikoko nubwo bamwe muri bo bakoze iby'ubunyamaswa sitili ni abantu yego uraza kunyumva nabi ariko burya ngo guca mu ziko ndigushye uri umunyekongo ukunda kongo cya mbere na mbere njewe nemera yuko kongo ifite abanyekongo bavuga ikinyarwanda ibyo ndabizi narabivuze kenshi kuri bbc abantu bagiye babikurikirana barabizi kandi ibyo biganiro ndabifite kuri facebook yanjye hariho akantu kitwa ikiganiro na bbc uhagiye wabisanga birahari ndabivuga n'ubu ndabishimangira amateka nta muntu ushobora kuyahindura umuntu ujyaho akavuga ko kongo nta batutsi b'abanyekongo babaho uko atazi n’amateka y'igihugu hariho abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda b’abahutu hakabaho n'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda rw'abatutsi b'abanyekongo benshi harimo n'abanyarwanda bari muri kongo bamwe bambutse bajya muri congo mu gihe cy'intambara za za mirongo itanu n'icyenda za mirongo irindwi na kabiri n'abandi bambutse mu ntambara ntashobora kurondora zose n'iza n'abambutse muri za mirongo icyenda na kane nyuma y'intambara na jenoside byabaye mu rwanda nta muntu wigeze abaho ubwene kuko ari nta nubwo bigeze basaba rero kumwita umunyarwanda uwo nguwo nta muntu uba uciye nk'amabere ariko mujye mwibuka yuko hari abavuga ururimi rw'ikinyarwanda basubuka uruza babo bakandagiye ku butaka bwa kongo mu kinyejana cya cumi na gatanu cya cumi na gatandatu ubwo se nk'ubu wahera hehe umwita umunyarwanda wamubaza n'inkomoko yarayizi se naho uba mirongo icyenda na gatanu se si benshi tuzi twabanye no mu nkambi bamwe babaga mu nkambi bakajya bajya kuburana imirima yabase za kibuye za hehe na hehe ibyo turabizi ntawe utabizi abo rero nibo bo batukisha izina rya wa munyekongo ufite ibisekuruza byabaye muri kongo kuva ibinyejana bya cumi na gatanu cumi na gatandatu kandi ba bandi bafite inkomoko za kongo bariturije ba nyira abayaza nawe abo bagiye bajya kongo ari impunzi bashaka kwigira abanyekongo kurusha abandi so ibyo si cyo kiganiro cyaje cy'uyu munsi ikiganiro cyaje cy'uyu munsi ni ukubasaba abavuga abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda duheshe isura nziza igihugu cyacu twubahishe igihugu cyacu tugihesha agaciro kagikwiriye tureke kujya twirirwa turyana dutukana nyamuhombeza ngo yatuka kagame ngo mwambonye tukanajewe naryo ari nta muntu ushobora gutuka mu buzima bwanjye nzavuga ukuri ukuri nzi ukuri nabonye ukuri numvise maze nurange kugutera ikirungurira birakureba guca mu ziko ndigushya abo bose ndi kuvuga n'abanyarwanda ndabazi nabo bariyizi ariko yewe munyekongo uzi ko ufite inkomoko ya kweri nagiraga ngo nkwisabire ikintu kimwe reka gutukisha igihugu cakubyaye ndagusabye muri ubu burayi turimo muri za amerika muri za australia muri aziya n'ahandi hose ujya kubona uko abona n'umuntu kuri profile yiwe ye yise umunyarwanda kandi weho wari umuzi na kera kose ye yita umunyekongo mwabanye mu nkambi imwe y'impunzi muri abanyekongo wajya kuri profile yiwe ugasanga yandike ngo akomoka i kigali ngo akomoke kicukiro ngo akomoke nyamirambo ngo akomoka igisenyi ariko mana yanje cyakora ntacyo kuko n'ubundi buri wese azabazwa ibyiwe kuba umwene gihugu w'igihugu runaka ntabwo ari ntabwo ari izina oya ni ugukunda igihugu ni uguharanira ibyiza byacu ni ugukora icyo wakora cyose cyagufasha guteza igihugu cyawe imbere ni ukuba aho uri hose wumva ufite fiyeri yo kwitwa umunyekongo mureke iby'amoko yanyu byanyu ntacyo bivuze nituguma muri ibi nta na rimwe kongo izagira amahoro nta nta na rimwe kongo izagira amahoro dukundane tureke kuryana ducishana ducishane imitwe dusebanya bigaragaza abantu badafite mu mutwe hazima batagira ubwenge iyo muri kubivuga iyo turi kwifata gutyo niyo mpamvu mubona aba bazungu burya baba baduseka twihesha agaciro wa mugani wa wababivuga munyarwanda umwe yaririmbye ngo amerika nubura aziya na Oseyaniya ngo ntibibacumbikire ariko ntibakibagirwe ko ari abana b'u rwanda naho murebwe kuba u rwanda rwarabacumbikiye rukabagira impunzi rukabacumbikira mu gihe umunyarwanda ari gukangurira bene wabo ngo iyo bacumbikiwe hose ntibakibagirwe ko ari abanyarwanda weho nifeti yo kuba gusa u rwanda rwaragucumbikiye rukaguha icumbi wahise wigira umunyarwanda cyangwa se wari unasanzure uri wenyine wirazaga i nyanza nyamuhombeza rero yavuga ati murumva ibintu abavugara ati kandi u rwanda rwaramuhaye icumbi rwa none kumpa icumbi byambinduye mbitambi umunyarwanda asingira umunyekongo noneho ugucumbikiye wese ahita agukura mu muryango wiwanyuka mu muryango wiwe ibyo ni ibiki

nzakivuga igihugu cyanjye aho ndi hose nzacyamamaza nza nuko yego ndabizi ko abayobozi bacu batakimereye neza baracishe nabi cyarapfapfanya cyabaye nk'umugore w'intabwa nta mihanda nta biki buri wese arwana ameze kurya bavuga ngo iyo abantu bahuriye ku muriro bota ngo buri wese akurura yishira intambara zaraga ishwanyaguze intambara z'amoko ziriyo yo byose ndabizi ariko ibyo ntabwo byatuma nihakana igihugu ucambya ndi umunyekongo utuma umunyekongo uko byagenda kose nzaguma mbewe n'abana banje bazaguma babe abanyekongo naho weho hehehe urigira umunyarwanda ku ngufu harya ngo ni iki ngo ni ukubera ikiharyara mpamya ntigibabababarira ntibibabababarira naho ubundi twakagombye kuba dusenyera umugozi umwe dukundanye twihesha agaciro tunagahesha igihugu cyacu ahangaha twakagombye kuba dufite ihuriro duhuriramo nk'abanyekongo tukamenya icyo twakora kugira ngo natwe dushyire akacu dushyireho akabaraga kacu dushyireho ibitekerezo byacu dushyireho icyo dushobora kuba twahashyira kugira ngo igihugu cyacu kigire amahoro cyubakwe kigire agaciro mu ruhando mpuzamahanga mu ruhando rw'ibindi bihugu naho ubundi inzangano z'amoko twabyifashemo neza zashira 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 imana ibidufashemo imana ibe mu ruhande rwacu uko bukeye n'uko bwije itwigishe gukunda igihugu kurya bisiraheli bakunze igihugu cyabo nubwo bari bari mu buretwa bo muri isiraheli bo bwo muri igiputa imana itwereke yuko ari nta kindi gihugu dufite tuzasigira badukomokaho kitari kiriya tugikunde nyabunaka ariko ntawe kubuza gukunda ikindi gihugu ashaka ni uburenganzira bwiwe yagikunda ariko niba koko uri umunyekongo kuko ushobora kubesha abantu bose iyisiyose ukayibeje ndetse ukanayemeza pe bakanakwemera ariko hari ibintu bibiri nta ntanari muzigere ubesha imana iyo ku mutima wawe irakureba ikamenya uwo uri we ntihinyuzwa icya kabiri mu byo ukora byose ntushobora kuzabesha umutima nama wawe ta konsiyanse utima inama wawe uzuriwe uwuriwe umutima inama wawe urakwemeza kwemeza so kora ibyo ukora byose vuga ibyo uvuga byose ariko umutima inama wawe ura imana irakuzi gerageza rero uhereza agaciro kawe agaciro igihugu uhereza igihugu agaciro kagikwiye ureke kugitukisha ntagwariweho wakagombye kuba utukisha kongo oya ari weho uko nibwira wenda wakabaye ureka abandi bakayituka ariko uruhare rwawe rwakabaye guhesha igihugu cyawe ishema aho uriho hose ukakivuga neza ndagushimye uburyo wakwiriye ubu butumwa ndagushimye kubera komenti wenda uribwandike kuri iyi videyo niba hari inama wumva wanyungura nawe uwinyungure ibyo nibyo ngunda nibyo nshira imbere ariko twese tubeho mu buwubahane mu bwuzuzanye mu rukundo nta wa mugani iwabarundi kuko ibi twasanze byose no gushira bizashira cyangwa se bimwe uko twabisanze ni nako tuzabisiga nyamara igihugu cyacu kizagumaho igihugu kizagumaho abana twagombye kubasigira igihugu tuzi ko gifite amahoro n'umutekano tubasigira igihugu bazabonaho kwiga bazabonaho kwivuza igihugu gifite umudendezo igihugu kitavogerwa igihugu gifite icyo kimarira abakobwa bacu n'abahungu bacu yesu abampera umugisha murakoze harakabaho congo harakabaho gukundi igihugu no kugikorera harakabaho n'amwe iyi igihugu ibitekerezo byiza kandi bizima murakoze